nakunze umwana w'umukobwa umwe yaririmbaga muri korali, igisore kimwe kitahindutse kigifite karande kiza kumuca ahantu ku muhanda kitereka ngo yarifuti, hamujyana mu rugo iwabo aramujyana, nako bageze ahantu bagomba kubanza guca ku rugo rw'umusore waciye mu rugo gato kwa rutu njye kubika nkagaruka. Mwino ureba mu rugo kwa meze ndatoya sinjya ninjira mu nzu z'abasore, yari umukobwa ukishijwe neza. Hati no tinjira ati nta kibazo uraninya turirimbana, ati wa mugani kari mwene data turirimbana arinjira. Ageze muza ati Imana ishimwe nene narakubuze, Imana irakunze nenda kubonye ngize umugisha urancikira he. Umukobwa yigira inama mu mutima kubera bwa bwenge bw'Imana, uyu muntu ni murwanye si murusha imbaraga, uyu muntu ntabwo ndi bumushobore. Arambwira ati ntabwo byashoboka, ikintu ngiye gukora ngiye gukoresha ubwenge nahawe n'Imana. Arambwira ati ariko nanjye burya najyaga nkwifuza. Umukobwa ariko abwira umusore ati najyaga nkwifuza ati rwose ati ahubwo twese tugize umugisha ati niba ntekerezaga nanjye nkaba nagutekerezaga. Karande mbi ishobora gutuma unanirwa kubana n'umugisha uhawe n'Imana, ishobora gutuma upfa mbere yo gutangira kubaho. Karande mbi ituma ushobora gutuma ushoboye ikintu ariko ntushoboke, ukajya mu kintu ushoboye ukaba umuririmbyi mwiza ariko kubana n'abandi bikakunanira muri korali, kaba umuvuga butumwa mwiza kubana n'abandi bikakunanira. Karande ukaba igisambo uri umupasiteri, ukaba umuhanuzi ukaba n'igisambo kandi ukajya uhanura ibintu bigasohora, ariko uwo mwuka w'ikuzimu kagufata ukajya uhanuruka niba ugahanuruka nasambana. Ibyo bintu bibaho cyane, hari abana bakobwa bapfapfa bajya bahamagara ngusengere ngo ngende ngo nasheri wanjye ngo tugire inshuti ngo nako ngo tugire imbaraga nkeya ngo tugasambana ngo kandi ntabwo tuba tubishaka. Umuti wa gatatu ni amasengesho atwika ubumara bukurimo, ya masengesho yo kwitandukanya n'ikintu cyose. Buriya amasengesho hari ubwo ajya aba nk'isabune kandi agahinduka amazi, ugakaraba ukiyambura kandi ukitwikiriza amaraso ya Yesu Kristo. Buriya gusenga n'ikintu gikomeye, ntukajya ushyira impamvu yose mu buzima bwawe ituma udasenga. Bimuvuga ngo muri kimwe nzakora y'ibiri iminsi yagera ngo ngo nagize abashyitsi benshi abantu baramvangiye ngo narwaye umutwe, biriya byose biza n'ibituma udasenganye n'izambaraga, kuko Satani arabizi ko amasengesho ariyo ashobora gukura ibyo byose. Ugomba kujya usenga utisengesheje, ukamenya ko gusenga bivugana n'umuntu wowe utavugana nawe. Gusenga bigera kure ahantu utagera, gusenga bishobora kukubera umutaka bikagutwikira. Amasengesho aza ahantu Imana iba, gusenga ni ubundi buzima, gusenga ni ubutware buhambaye kuruta ubundi bwose uzi bubaho. Amasengesho ni ikintu gihambaye cyane. Bakundwa turabana b'Imana ariko ibihe birabisikana umunsi ku munsi, isi irihuta cyane ku muvuduko wo hejuru. Muri iki gihe abantu bihugiyeho Yesu aracyakora. Matayo 18:3 arambura ukuboko amukoraho ati ndabishaka kira. Mu kiganiro isaha y'amahitamo umukozi w'Imana Evangeliste Xavier Rutabagisha akugezaho ijambo ry'Imana Imana iba yamushyize ku mutima. Isaha y'amahitamo ni isaha yo guhembuka ibihe byiza byo gusubizwamo imbaraga, inzira itujyana muri rwa rurembo rwera Siyoni. Ntugacike ikiganiro isaha y'amahitamo ugezwa n'umukozi w'Imana Evangeliste Xavier Rutabagisha. Ni buri wa kane isaha 3 z'igitondo kuri Radio Umucyo 102.8 FM. Yesu ashimwe, ndabasuhuje mbifurije amahoro ava ku Mana. Nitwa Evangeliste Xavier Rutabagisha, Imana ibahe umugisha. Uyu ni umwanya w'ikiganiro isaha y'amahitamo. Turabakunda cyane, twishimira kubana namwe kandi dushimira Imana yaduhamagaye kugira ngo dukore uyu murimo. Imana ibahe umugisha rero. Ndashimira Imana ko yaduhaye ukwezi kwiza, twari dufite inyigisho ivuga ngo icyubahiro cy'indorerwamo y'ibihe. Twagiye twiga cyane uburyo umuntu anesha ubuzima, twize uburyo habaho indorerwamo ebyiri, hari indorerwamo ikwereka ahashize hawe n'aho uri uyu munsi, kandi Satani akagutegeka akakurwanya ashaka kugira ngo aguhindure imbohe yaho wavuye cyangwa se aho wahoze, kaba umunyabyaha wazabivamo. Satani agakomeza kwibutsa atari kuribuka ibyo wakoze kera, ku buryo akantu kose kakubayeho Satani akubwira ngo
ibi byose biraterwa n'ibyo wigeze gukora ugahora ufite ubwoba ufite iki nyamara hashize hawe hagomba kukubera imbaraga kubera ko imbaraga zizagufasha gukomeza imbere kubaho ubundi buzima ntuzikura mu gihe urimo ahubwo uzikura mu gihe cyatambutse cyashize no kwizera naho guhera uravuga tariko shingiye ku by'Imana yakoze ndi umugabo wo guhamya yuko hari n'ibindi zakora Imana iba umugisha mu byukuri Imana iha umugisha abantu bose bari kumpikaze ndetse na groupe y'abantu bakurikira ibiganiro byanjye yitwa imbaraga z'amahitamo Imana iduhana umugisha tudatinze rero ndagira ngo dusenge hanyuma duhite tuganira ijambo ry'Imana Imana turagushimiye kutajya uburu kugenza ibyacu turagushimiye ko utwitaho uko bwije nuko bukeye nta yindi Imana yabaye hagati muri twe nta wundi murengezi nta wundi mutabazi nta yindi shuti wagiye utwereka ineza yawe ibihe bitandukanye ibihe byinshi ibihe bikomeye n'ibihe byiza ibyoroshye n'ibikomeye turagushimira ko wagiye utugirira neza wagiye uturamira ukaturamira mu ntambara zacu z'uburyo bwinshi ariko turagushimira yuko ujye uduha umugisha kandi ukatugirira neza reka imbabazi zawe zimanukire kubana nanjye kandi urwanye umwuka wose urwanye iki kiganiro reka umpindure umugende ugeze amazi mu mitima isaraye reka umuntu wese waruguwe nabi mu gihe gisa n'iki umuntu ushonje umuntu wambaye ubusa umuntu urwaye umuntu wihebye umuramire umugirire neza umuvomerere mukure mu gukakara mukure mu butayu abantu bawe bose ubibuke kandi bagire neza ubaho ibirenze ibyo mbasabiye icyubahiro no gupfukamirwa no gushyirwa hejuru bibi byawe umugisha wacu mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye amen Imana ibaho umugisha hanyuma uyu munsi turaza kuganira ijambo rifite umuntu kuvuga ngo kunesha karandi abantu benshi bagiye babinsaba ko tuzabiganiraho kandi bijyanye n'inyigisho turimo mu byukuri karandi ni iki ese umuntu ayinesha ati Imana idufashe turaza kubyinjiramo neza cyane ariko reka dusome amagambo dusanga mu gitabo cya Yesaya ibice 48 ndasoma mpereye ku murongo wa 6 n'uwa 7 haravuze ngo warabyumvise dore byose ngibi none se mwe ntimwabimenya none ngiye kukwereka ibishya byahishwe utigeze kumenya 7 haravuze ngo biremwe nonaha si bya kera kugeza uyu munsi ntiwigeze kubyumva kugira ngo utavuga uti narimbizi 22 dusimbutse aravuze ngo nta mahoro y'abanyabyaha ni ku Uwiteka avuga nimwakire neza ijambo ry'Imana ndaza kwigisha kuri karande ndetse andi magambo yonde turaza kugenda tuyasoma ariko hari icyo nshaka kuvuga abantu benshi bakunda kumva iryo jambo ndetse inyigisho nyinshi cyane zivuga kuri karande abantu barazikurikira ubona abantu bafite amatsiko yo kumenya karande ni iki karande yanjye ni iyihe ese nanjye ngira karande nibyo ubundi karande ni ijambo rigikurikirane cyase icyo bita ireditere uruhererekane hari karande yo mu maraso icyo bita bloodline ni ukuvuga ngo icyabaye ku mubyeyi wawe nk'uburwayi iki nawe kikakubaho ibintu bikurikira mu maraso runaka hakabaho na karande y'umwuka mwuka iso yabayemo ukaba mu kirere iwanyu babayemo ugasanga ibyababayeho byose nawe nibyo bikubaho ibyo nabyo bibaho ndaza kubivuga karande ni umuvumo karanda kenshi ni umuvumo ariko wakabona karande nziza karande burya nanone ni imico ugasanga imico iwanyu bagira nawe niyugira ugasanga uvuka mu muryango w'abasinzi gusa nawe niyuba mu muryango w'abasambanyi ibyo ngibyo byo bigendera mu maraso kandi ugasanga nta kutagira ariko kwisanga neza neza ushatse nk'uko iwanyu bashatse nubwo buzima ariko ndaza kubigisha uburyo umuntu anesha karande reka mbabwire ko iyo umuntu akijijwe niko birivuga ngabahindutse cyarimwe gishya abantu benshi bakunda kubyibazaho gusa ugakizwa ugahita wicara ukavuga ngo ngo narakijijwe ngo nta kintu kizambaho ntago bishoboka gukizwa ni urugendo gukizwa bisaba gusiga ibigirwamana kandi kubisiga ni uguhora ukora urugamba rwo kubyiyambura kandi muri ibyo bigirwa mana harimo ubwoko bwawe iteka ryose iyo wicara ukagira ngo ngiye ngo ndu ubwoko buryo buri muri karande ubundi umuntu ukijijwe ntabwo kagira iyo ukijijwe uhinduka umwana w'Imana uhinduka inshuti ya Yesu
ariko igihe cyose ukigira umujinya ngo ariko ngo niki wacu duteye turiya tuntu twose buryo buri muri karande none se kuki wakijijwe ibyo ntubikizwe ubundi jambo gukizwa ririmo igisobanuro kivuga ngo nibyo ntari nshoboye kwikuraho imana ishoboza kuvamo ariko hari uruhare imana ikora ku buzima bwawe hakaba hari n'urwukora nawe urw'imana n'uruhi imana igukuraho ibintu utabasha kwikuraho ariko ibyo ishoboye kwikuraho n'igi bigukuraho nako akunda usengera umugabo akabwira imana ngo mana uyu mugabo ni mubi ngo muhindure buryo imana imuhinduraho ibyo utamuhinduraho ariko ibyo wabasha kumuhinduraho ibumurekeraho ni wowe ufite uwo murimo kuko nanone hari ibintu imana yakemura mu buzima bwawe ugapfa kuko ibizi ko ari cyo wavukiye gukora niyo mpamvu bimwe mu byo turwana nabyo kutabikuraho kw'imana niko kurama kwacu hari ibintu wowe ubwira imana ngo bikure ku buryo imana yamusibikuye atari wowe byikoreye no gupfa wapfa hari umuntu ubugoye mu buzima imana yaramuguhaye kugira ngo uzamuhindure umwihanganire kugeza igihe uzamugeza mu ijuru none se mubona abantu bose bagira ingeso mbi zihinduka burya bo zihinduka n'ubuntu bagirirwa n'imana hari abantu bagira ingeso mbi kandi bakazana zipfana ariko abona abatayoborwa n'umwuka w'imana sabatazi ko Yesu abaho kuko hari umuntu ukizwa rwose by'igihe gito ariko mu kindi gihe akaba yamaze gusubira mu byo yahoze mu kera ariko biragatsindwa ko umuntu akizwa ibirenge bijya mu ijuru ariko amaso ari ibiyo yavuye niko abantu bateye mu buzima bwabo bakunda gukumbura iyo bavuye kandi bibiri igaragaza ko abantu bizera kandi babizerwa ku mana bibyirato ku mana ntibajya bakumbura iyo bavuye kimwe mu bintu byahitanya Abisirayeli mu butayu ni ikintu kimwe ngo bahoraga iteka ryose ngo baganire inkuru zo muri Egiputa ntanubwo bari bazi kuvugana n'umugisha wabo kuko Kanani yaravuga se ibaho imyaka 10 tugenda mu butayu bibaho kweri ngo bagakoresha inama Mose ariko mo ngo mu by'ukuri nguvugishije ukuri ngiyo Kanani uvuga ibaho Mose akababwira ati ibaho ariko Imana yarabivuze mwizere akabaganiriza buri gihe cyose bagahora bamusubirisha amategeko ongera usubiramo bya bindi ibi ni nka bya bindi abigishwa babagaho bagendana na Yesu bataruza umwuka wera bahoraga bamwibutsa ko basize imiryango utekereza ko Yesu atazi ibyo wasize ngo rebe ukuntu nanze gusambana ni we wigiriye neza ntabwo ushobora gukangisha Imana ko wavuye mu byaha kandi abantu barabikora nibuka ko nawoze ndi umujura ngo nkabaho mwabona amafaranga ngo narabiretse none ndakena ngo kuki utantunga icyo ni ikintu abantu benshi cyane bakunda kuvuga ariko si byo ntabwo ukwiye kwibaza gutyo ngo ugere no ku kigero wicuza ntabwo ndi kuvugana n'abantu benshi ni wowe turi kuvugana Imana iri kuvugana nawe aka kanya ujye ubona waranesheje karandezi wanyu ntabwo ukivuga nk'uko iwanyu bavugaga Imana idufashe ikintu kikwereka ko abantu bakiba muri karande bibona nk'iyo abantu bagiye gushyingira uriya ni uwo muhe bwoko bimeze bite abantu nibyo baganira intambara ikarota no ati uyu muntu ni umukene ntitwamwemera uyu muntu ntiduhuje ubwoko ntitwamwemera biriya byose ni ibintu bikurura umuvumo kandi burya abantu baba barwana n'ibibiri imbere muri bo biba bigoye cyane ariko hari imbaraga z'imana zikiza zibohora ariko igitangaje nuko abantu batazumvira batazitaho batita ku byima Imana idufashe cyane iyo urebye ubuzima abantu babamo ari abakristo ukabona ukuntu bakomeje kuba muri karande kandi barakijwe biragutangaza ni gute umuntu akizwa agakomeza kuba muri karande kuko ushobora kuvuga ku mubyeyi ukunda gufasha ugwa neza ukamukurikiza ubwo bugwa neza iyo ni karande ariko nziza bakavuga ngo uyu muntu agira umutima mwiza nk'uwa nyina nk'uwa se ariko atari ku bya bindi byo mu Rwanda ngo isera dusengereraga ntabwo ari ibyo umutima mwiza wo kwita ku bandi apana kubaho uburozi abantu nago bajya babasha gusobanukirwa uburyo ubuzima babamo ibiziriko byinshi bakurikira cyangwa se bibaziritse bituruka hashize yandorerwamo uri kwereka iby'iwanyu gukumbuza
uyu munsi sabarukore benshi nibabaye abasinze basigaye banwe inzoka bongiye kuzirira ibyo bajyaga bakora muzi impamvu bongiye gusubira iyo bavuye rimwe ngo Mose yagiye ku musozi kuvugana n'Imana aratinda amara iminsi 40 ngabantu bahamagara Aroni barumbwira ati rero niwe mutambyi bagushyizeho akira aya maherena yacu nibi bikomo ngo byari bikomo byazaho bakuye muri Egiputa muri kwa kubajyaga kuvayo Imana yabwiye ngo nibatira abantu nyine ibintu by'igiciro bagende ibyo rero nibyo uzi ko abantu bafashe ubutunzi Imana yabahaye akaba ari rwobakora ibigirwamana iteka ryose niko abantu babigenza ibi rero bibajyana mu rupfu niyo mpamvu umuntu Imana itanishimira cyane guha abantu cyane cyane umugisha nuko ibizi ko hari ubwo babona umugisha bagapfa mbere yo kubaho Imana tugira ubuntu bwinshi cyane umuntu abona utufaranga taratubonana n'imisi n'imyaka ibiri ntiyongere kuboneka ku rusengero ukajibonera hindutse ukundi kuntu agatangira guhiga abasirimu ntabwo Imana yaho zibwira abantu ngo muzajya mujya kurangura hanze none se abantu bagiye kurangura bagakora ibiki Imana yabatumye kujya kurangura yabatumye no kujya kunywera inzoga n'ubusambanyi bukomeye ni ikimenyetso cyerekana ko mwakijijwe ntimwakora urugendo rurerure mwagumye bugufi bw'iyo mwaturutse bituma igihe cyose muhora muhasura kandi Imana ntikunda abantu b'imitima ibiri niyo mpamvu Yesu yagiye akunda kuvuga ngo abantu b'iki gihe bariyo bagiza kwiyo bagiza yavugaga nuko imitima y'abantu igihe cyose ireba imbere ariko bakajya banahindukira bakareba inyuma nicyo kishe mu karoti ngo yaragiye yibuka utuntu ngo yarasize ku meza niko commentaire biblique zivuga ngo yarasize ku meza duhumura kandi twa n'utuntu twatse utagira ngo nizi parufe zanyu z'iki gihe za duruce kabana n'izindi no wera afite n'utwatsi yavugutaga mu biganza kisiga utwo nzwe twavyo ngari ngo utwatsi twangera hindukira ahinduka inkingi y'umuntu ibyo rero nibyo bijya biba ku bantu kubera gukumbura iyo bavuye bigatuma banezererwa ibintu bidafite umumaro bigatuma baba muri karande ni gute umuntu ukijijwe akomeza gukurikirwa n'imbaraga za kera impamvu kurikirwa n'izo mbaraga hari connection hari ukuntu uvugana n'ibyo bihe byahashize umva ukuntu Imana yabwiye Abisirayeli mu kuva 34:12 haravuga ngo wirinde ntuzasezerana isezerano na bene igihugu ujyamo ngo rye kuba nk'umutego hagati muri mwe ibi nibyo bijye biba ku bantu cyane 13 ngahubwo muzasenya ibicaniro byabo mutembagaze inkingi z'amabuye bubatse muteme mutsinde ibishushanyo byashera babaje 14 ngo kuko udakwiriye kugira indi mana yose usenga kuko witeka witwa ufuha ari imana ifuha imana ifuhira abantu yaremye yerege impamvu imana igufurira nugira ngo yarakuremye kandi niyakuremye gupfa utyo kuba muri uwo mwijima Imana yagusigarije ikintu gifatika impamvu igaragara ntabwo ari impamvu ibonetse yose Imana irafuha mutekereza ko message yose mu butayu Imana yakomeza gusubiramo ijambo rimwe ntimuzikubita imbere y'izindi mana ntimuzaramye izindi mana kubera iki Imana yabivugaga nuko yari iziko mu mitima yabo harimo kwirara hari ibintu bitatu Imana yangurunuka icyambere n'umuntu utita kuho Imana yamukuye nganahanga avuga ati Imana yankuye hariya haragatsindwa n'Imana mujye mwibuka ko umunsi Abisirayeli bazenguruka Yeriko inshuro zirindwi ikariduka umurimo wa mbere Yesu yakoze ngo Yesu ayivuma kubera ukuntu yabagoye iragatsindwa n'Imana n'umuntu uzayubaka ubwe ngo azapfushe imfure niyongera apfushe ukurikiye niyongera ngo kugeza ku mwuzukuru niko byagendekeye mugo bitahiyeri nyuma y'imyaka 500 yaraje arahubaka apfusha umwana yongeye akomeje ageze mu gihe cyo gukinga inzugi n'amadirishya apfusha undi nyuma somye bitabasanga nuko bimeze ibyo ni ibintu byabayeho biri muri Bibiliya imiryango tuvukamo ni imiryango y'abantu bagiye baterekera bakaraguza basenga za ryangombe babandwa bakora ibintu byinshi cyane bikomeye
niyo mpamvu kuva muri ibyo bigirwa mana nge sesko n'abarukore mugana ngo ngenge wacu ngo muryango sinzi ngo bakora ibyo bintu ibintu byinshi berara bibaniga ni mirage ituruka iyo mukomoka ese kuki bikuni gukijijwe hari ibintu byinshi bifata abantu bikabajwigiriza urarusambana ugira gute rimwe kumva ngo bagushingiye abadaimon ngo barakuzinze bira byose ni kimenyeso cyuko abantu batavuye mu mihango kangahe dufata abantu mu rusengero afite utuntu bakenyereyeho ari abaririmbye mu rusengero abandi ari abadiyakona abandi ari abantu ba Kristo bamaze imyaka myinshi mu rusengero kangahe abana b'abakobwa batubwira hari ibintu abantu bawamo imbaraga z'umwijima zikomeye satani ntiyishimira kuzakora ubukwe umwanzi ntiyishimira kuzapfa ushaje hari umwuka ushaka kukenyuka hari imbaraga iteka ryose ziguhiga zidashaka abana bagira ubwenge mu ishuri kubera iki nta muntu wizi wanyu burya abantu bafite imiryango yize sugira ngo ibyo babigenderamo cyane imiryango usanga avuka mu mwana w'ikigori gihe cyose umwana umugaye umwana utavuga ibintu byinshi ugasanga nuko bimeze umuryango usanga arimo abantu basara abantu bagira gute izo mbaraga zose ni inkomoko ushobora kubana n'umugabo bikanga neza guhuza ugasanga n'umwuka abaga kuri nyoko cyangwa so muzibaza impamvu umwana muto yabonisa kubita akubita nyina akajya muruma mubuza abona ko ari gukora ibintu bibi nawe yazakura akajya kubita umugore nubwo ngo siwe ari mu buyobozi bw'umuryango bw'imyuka ya karande bw'imbaraga zikomeye zimuhiga umunagada ngo n'ese muri yakijwe nka bicyarimwe wowe iyo urebye ubona warabaye icyarimwe gishya icyarimwe gishya ubwo icyo bisobanuye nuko yari imbuto nuko hari ibintu utangira gusiga inyuma none se urabona ngo ubwo warakijwe nyine bitabikubaho ibyo nibyo abantu batajya babasha gusobanukirwa iyo ukijwe ntibikuraho gupfa ntabwo bikuraho kurwara n'ibindi ariko hari ibyo bikuraho kumera nk'uko iwanyu babayeho kutagira ubuzima ijana ku ijana nk'ubw'abantu batizera Imana iyo ukijwe ukavumika abantu bakakuvumuka vumika hari ikintu kiba ni ukuvuga ngo hari umwanya ubuhagaze mutaribu hari imbaraga ziguhiga zikomeye wowe ubwawe wishyira kubw'umuryango uvukamo Yesaya 42:8 haravuga ngo ndi Uwiteka ni ryo zina ryanjye ngo icyubahiro cyanjye sinzagiha undi n'ishimwe ryanjye sinzariha ibishushanyo bibajwe uziko umwuka w'uburetwa ubiwanyu utuma ushakana n'umugabo ugahita umuretwa we bitandukanye no kuganduka nk'uko Imana ibivuga rimwe ukajya ukora n'ibintu umugabo atari kuzi kuki ukabya ati humura ndagukunda tekana ariko njye mba ndi kuzi inshinga no ati humura kuko hari umwuka w'uburetwa kandi ikikwereka ko uwo mwuka ukuriwe no mu bukwe ahantu ugiye hose ni ugusaba gukora muri ni ukuba umuretwa nyine ahantu hose ugeze uhinduka umuretwa niho usigara ku rugo rw'abageni ni wowe uyo wagiye mu bukwe ni wowe ukora muri protokoli igihe cyose niwo ngo uri umuntu igihe cyose wisanga uri umukozi w'abandi izo ni imbaraga kuko ni wanyu niko babayeho ni ibintu byabakurikiye imyaka myinshi cyane kuko karande ni umuvumo abantu ntabwo bazi gukora urugamba rwo kwikuraho imyuka y'abadayimoni kandi ikibazo si ukuba ahantu babandwa cyangwa baratekera kuko umugabo bita Danyeli bamutegetse cyangwa bamuhaye titire yo kuyobora abakonikoni ariko ntiyasenga Imana nk'izabo ushobora kuba ahantu baterekera babandwa ariko ukaba utaki mu kirere cyabo ushobora kuba ahantu hari abantu basenga bizera Imana bakunda Imana ariko ntugire umutima wo gukunda Imana nk'uko bayikunda ushobora gusenga uraguza kandi utabize kwa kundi ukunda abahanuzi buryo uyu mutima ugira kuvuga ariwe wakumvuna ngo ndeberemo ndebera hari n'abantu bajya ngo mbaro mpanura ngo nushaka umbeshye izo message singe zisubiza ngo mbabara ngo wakabye buriya n'umwuka w'upfumu nge ntabwo ndi umupfumu ndi umuhanuzi w'Uwiteka ntabwo ndi umupfumu ngo ndebera amango reka reka nge nava muri ibyo bintu by'abazimu ibyo bintu ntabwo wabibamo hari karandi ikomeye y'umuryango hakabaho karandi ikomeye yo ku musozi utuyeho umusozi aho ukomoka ngo abantu bose b'icyangugu ngo abantu bose b'ubutare ngo abantu bose b'igitarama ngo abantu bose ngo birasirazuba kandi bakurikira ugasanga niko biri n'agacu utuyeho ni imisozi abantu batuyeho yitwa amazina runaka
Nyamirambo ubwo wagomba bijambo imirambo hari ibintu byinshi cyane niyo mpamvu umva abakozi imana menshi bajya bahita ngo inyabugingo n'ahandi heshi cyane bakajya bashaka uburyo bwose bahindura iryo zina n'ibindi ese uzi gukora intambara uzi kushobora gukodesha inzira irimo umugore wapfushije umugabo nawe wagera agapfa ugakodesha ahantu hari umuntu wapfushije umwana nawe wahagira umwana agapfa kuko wageze mu kirere cy'imyuka y'ibintu runaka ugomba kugenda mu isi usizwa amavuta anointing bikakubera imbaraga kandi ayo mavuta akaba atari amavuta asanzwe bimwe birwa basiga amavuta no amavuta y'umwuka wera atuma udafatwa n'imyuka yose ibonetse n'imbaraga zose zibonetse satani ntabwo ateye ubwoba nuko ubona akazi hari umuntu ubona akazi akabaho nabi kuruta uko yarameze atarakabona niyo ubonye amafaranga nubona ahanagiye inyatsi buryo ubusangira n'abadayimoni abazimu bapfuye nari muzi ko hari abantu babyuka bagasasa abazimu bakiryamira mujya kumeza kurya mugasangira n'imyuka y'abantu bapfuye biwanyu kandi musenga kuko ntago mwigeze mwinjira mu busabane n'Imana reka ninjire neza cyane mu gusobanura karande noneho habaho karande nziza na karande mbi karande nziza nayisobanuye ni karande y'imico ukomora iwanyu y'ubugwaneza na bya bindi byose ushaka gukora byo kuramira abantu kutarenganya iyo ni karande nziza karande mbi rero izangeso zose uzizi biwanyu inziza ni igufasha koroshya ubuzima imbi ihumanya ubuzima bwawe igihe cyose karande mbi igushyira mu muruho kabaho urwaye indwara imyaka myinshi imana idufashe karande n'umwijima kandi n'umuvumo kandi ikintu kiza n'umuvumo cyangwa se umwijima icyambere ni ugusenga ibishushanyo iyo usenze ibishushanyo ukagira ibintu wikubita imbere uramya kabone nawe yabara amafaranga yawe cyangwa se ibindi bintu uramya cyangwa se undi muntu ushyira imbere y'Imana ubundi kugira ngo ukurwe muri karande mbere ya byose biga gukora ubusabane n'Imana kandi gukora ubusabane n'Imana ni igihe cyose guhora wibaza ngo Imana ifite umwanya wa kangahe mu buzima bwanjye igihe cyose ukajya ushyira Imana imbere mbere y'ikintu cyose mbere y'umugore wawe mbere y'umugabo wawe mbere y'akazi kawe mbere y'amafaranga yawe mbere y'amashuri wize mbere ya buri kintu cyose hakabanza Imana uzi ko ibintu abantu batajya babishobora umuntu arabyara ntagaruka gukorera Imana wamubaza ngo nsigaye narabyaye ukandi abantu banjye barakubagana ngo cyangwa se ngo batinye urusaku rwo mu rusengero ibyo bintu byose abantu bavuga nibyo bibaheza muri wa mwijima kandi ntubuzi ko hari umwuka ukuyobora uyobora ibyo bitekerezo bituma utekereza ko umwana wawe aje abagore bamuruga ku rusengero uramutse ugize gutya ibyo byose bituma utekereza gutyo ni imyuka ikuyobora iwanyu utazi iyo ushaka kunesha karande wowe wiga kwirwanya ugatangira kurwanya amajwi ari imbere muri wowe akwangisha Imana atuma wibaza ngo ariko se ngo wajya kubaza ibyanjye wa mwuka iteka ryose wo rutuma ujya kuraguza kandi mugabo ramwe ngo abahanuzi b'inyoma baramvangiwe abahanuzi b'inyoma nta kibazo bafite gifitwe nawe ni wowe ujya kubashaka uwo mwijima w'ikuzima kandi gitangaje umwuka ukurimo uguhuza n'umuhanuzi runaka iyo ufite umwuka wo kuvangirwa muri wowe uhura n'umuhanuzi wavangiwe kubera iki imuhengere hamagara handi muhengere umutima ukuri mupfuye uhamagara abahanuzi bapfuye kandi ugushaka kuba nk'umuntu muzima ye nushaka kuzatunga imodoka karande ntahantu ihuriye no kudakira no hari igihe ushobora gukira hari na karande zituma umuntu adakira byo ariko hari karande ikure kugakira ariko ugakira n'umuruho hari karande ikubuza gushaka akabaho nituma ushaka ariko wazashaka ukica ukavuga ati birutwa nuko ntari gushaka urwanya ikintu kibi cyose kiba muri wowe umujinya amagambo mabi isharugira hanyuma ukiga gusabana n'Imana kuramya kubaho igihe cyose uvuga ngo no mutima wanjye nawuhaye Imana ntugire igihe cyo gusenga ahubwo ubuzima bwawe bwose bugahinduka ubwo gusenga ikindi ukajya ufata amasengesho yo kwiriza ubusa burya uri gusenga uri gutwika kamere uzari we wasenze hari ibintu byinshi cyane uzinukwa kandi iyo kamere itangiye gushyiraho muri wowe burya niyo waba utari umunyamwuka hari ibintu byinshi cyane utangira gusobanukirwa burya niyo umuntu yaba adakijijwe akamara iminsi atarya hari inzuzi hari ikirere gitangira gufunga kuko umubiri wawe wamaze kubura ibyo ushaka kwiriza ubusa ubwabyo bituma ibyo kurya turya bitagaburira mikorobe zo mu mibiri yacu kwiriza ubusa naho waba utari gusenga bigira umumaro byonyine gusa igakurwana intambara nziza kandi intambara yo kwizera kurwana n'uburyo bwo gushaka kuvuga ngo no sinshaka kuba nk'uko iwacu babaye
ndashaka kuba nk'umwana w'Imana, kugendera mu nzira, kugira wa mutima wari muri Kristo Yesu, mutima wo kumvira Imana, kubaha Imana, kuyoboza Imana inzira, kwibaza ngo Imana irabishima, irabyishimiye, kandi guha ijambo mu kintu cyose ugiye gukorwa. Sinyuru wanjye ngo nigenge. Niyo mpamvu iyo umuntu abatijwe tumubatiza mu mazi menshi, kuri kumwinika bisobanura ngo yapfanye na Kristo, hanyuma kumukura mu mazi bisobanura ngo wezukanye na Kristo. Niyo mpamvu umuntu ukijwe agomba kuba nk'upfuye. Hari ibintu byinshi yahoraga akunze kera, n'ukezwe ukumva inzoga za kera zikiguhumurira, wanywaga kumvura cyakunze kuba mu bakobwa, mu basore, uzamenye kutapfuye, uracyafite uwo mwuka. Nakunze umwana w'umukobwa umwe yaririmbaga muri korali, igisore kimwe kitahindutse kigifite karande, kiza kumuca ahantu ku muhanda kitereka ngo yerifuti, hamujyana mu rugo iwabo, aramujyana nako bageze ahantu bagomba kubanza guca ku rugo rw'umusore, waciye mu rugo gato ko warutu ngiye kubika nkagaruka. Ngwino urebe mu rugo kwameze ndatoya, sinjya ninjira mu nzu z'abasore. Yari umukobwa ukishijwe neza. Hati no tinjira, ati nta kibazo, uraninya turirimbana. Ati wa mugani kari mwene data turirimbana, arinjira. Ageze mu nzu ati Imana ishimwe nera kubuze. Imana irakunze nenda kubonye. Ngize umugisha. Uranshikira he? Umukobwa yigira inama mu mutima kubera bwa bwenge bw'Imana. Uyu muntu ni murwanye si murusha imbaraga. Uyu muntu ntabwo ndi bumushobore. Arambwira ati ntabwo byashoboka. Ikintu ngiye gukora, ngiye gukoresha ubwenge nahawe n'Imana. Arambwira ati ariko nanjye burya najyaga nkwifuza. Umukobwa ari kabwira umusore. Yeti najyaga nkwifuza, ati rwose. Ati ahubwo twese tugize umugisha, ati niba ntekerezaga nanjye nkaba nagutekerezaga. Ati okay, ati ariko ibintu tujya gukora si byo, tereka tubanze dusenge. Umukobwa agisenga avuga indimi. Vuga indimi agira gute? Umusore ati bigenze bita, ati burya narapfuye. Njyewe narapfuye, ntabwo nkiri muzima, ntabwo ngikora ibyo kamera ishaka, ahubwo nkora ibinezeza Imana. Umusore aratiteragira ubwoba, wafata se umuntu uri kuvuga indimi. Umukobwa suko yasotse ahitira ku rusengero, ajya kumurega kuri pastor ati umuhungu wawe byari bigenze gutya na gutya, baramuhagarika basanga nibwo ubuzima arasanzwe yiberamo. Dufite abantu batapfuye, abantu bagenda bakiri babandi babisi, avuga iby'Imana ariko asa n'isi, nta turemangingo twa Yesu afite. Abantu benshi barwana intambara itabafitiye umumaro, bahora barwana igihe cyose no kugira ngo abantu bakunde, akisiga utuntu, akitukuza, akagira gute, akambara ubusa. Ziriya ntambara zose urwana nta kintu na kimwe zizagufasha, nta nubwo zizatuma ugira igikundiro. Intambara ikwanduza, intambara ikwambika ubusa, intambara y'ibirangaza yo kuhurangazwa n'ibintu bimwe bidafite n'umumaro, bitazigera na rimwe bigira icyo na kimwe bikungura mu buzima bwawe. Intambara abantu barwana nyinshi zibakura inshuti nzima, zikabasigira inshuti zitari nzima, kuko umuntu wese muzima ntabwo yagukundira kubana nawe mu kigare. Iyo abonye utangiye kuba mu kigare arahunga akigendera. Burya umuntu uzayoboka abona murayobanye, nzaba ngo ni inshuti yanjye ngo narebye nawe turayobana, no. Uwo muntu ntabwo ntanubwo bari inshuti yawe. Karande mbi ishobora gutuma unanirwa kubana n'umugisha uhawe n'Imana, ishobora gutuma upfa mbere yo gutangira kubaho. Karande mbi ituma ushobora gutuma ushoboye ikintu ariko ntushoboke, ukajya mu kintu ushoboye ukaba umuririmbyi mwiza ariko kubana n'abandi bikakunanira muri korali, kaba umuvuga butumwa mwiza kubana n'abandi bikakunanira. Karandu kaba igisambu uri umupasiteri, ukaba umuhanuzi ukaba n'igisambu, kandi ukajya uhanura ibintu bigasohora. Ariko uwo mwuka w'ikuzimu utagufata, ukajya uhanuruka niba ugahanuruka na sambana, ibyo bintu bibaho cyane. Umunzani upimirwaho ko utakiri imbohe ya karande mbi. Uwo munzani ni uwuhe? Ni ukuba uvugana n'ahashize hawe ugasanga nta sano ugifitanye nawe. Wahoze mu byaha ariko uravuga ati no, ukumvura n'abizinzwe ukavuga ati ibi bintu nabagamo ni ibiki. Imana itugirira ubuntu bwinshi cyane. Ibintu bibiri bizana umuvumo, icyambere no gusenga ibigirwamana. Nibyo bizana kuko umuvumo usobanura umwijima, ariko ikintu kirukana
umwijima ni umucyo kandi umucyo ni Yesu gusa Yesu wageze mu umwijima uri kure umwijima gusa ushobora kuzimya itara ugahita ubona waruhari ni nako n'umuntu uguye umwijima wa Satani mufata ukamucakira ukamugumana hanyuma ikintu cya kabiri kizana umwijima cyangwa se umuvumo ni amasezerano abantu bagenda bagira burya iyo ubanye n'umugabo ushobora kubana n'umugabo mukajya musangira imyuka arwana nayo nese nta bagabo muzi babyuka bakaniga abagore nijoro bwacya mu gitondo bwati rwose sinzi niba nanakunize ubu ni umwuka wa daimoni ukomeye cyane umugabo wawe ugira umujinya cyangwa umugore mugahita murwana intambara ikarota ntabwo tuzi ukuntu bitugendekera hari abana bakobwa bapfafa bajya bahamagara ngusengere ngo ngende ngo nashere wanjye ngo tugire inshuti ngo nako ngo tugire imbaraga nkeya ngo tugasambana ngo kandi ntabwo tuba tubishaka umuntu nkomita mukupa ntago njye mvugana n'abantu ubuhamya bwawe nibwo burimo imbaraga ibyo wanyuzemo bigomba kukwigisha ibi bishatse gusobanura iki umuhanga akoresha itangiriro agategura iherezo ufata bya bintu wanyuzemo ukavuga ngo no ubwo naciye muri ibi ngibi ubwo ndi guca muri ibi ngibi ngiye kwiga uburyo bwose bitazongera gusubira kuko iyo urimo kwitegura neza nona witekerezaho neza uburi gutegura aho uzasoreza kuko ibyemezo ufatira ha nari muzi ko hari abantu bafata ibyemezo bakiri mu byaha bikabazatuma bakizwa neza bamaze gukizwa kubera ishyaka no kutari imana yajya kunywa inzoga akazinywera rimwe nabo abandi bazinywana uburyarya akarya amashikarete yihisha ashaka kwereka abantu ko atabikora hari abandi babikora bakerura kandi nugira umugisha wo gutangira mu kintu kabukishijwe itangiro ryawe rikaba ryiza mu gakiza bizagufasha kuzakomeza mu gakiza kugeza uzasaza neza uri umuntu ukijwe ari umatanye n'Imana mu gihe abandi bakizwa akajya cinyuma akajya gukora utwa biriya nanone bizakubera umutego bizatuma utagera kure mu kwizera umutima wawe ni agaseke Imana ibikamo ibyo ishaka gusohoza ku bandi ariko ubwo ni umutima w'umuntu wamaze gutangira gutekereza kubaha Imana. Hari ibintu ugomba kwiga mu buzima bwawe icya mbere kuba inzu y'ubwenge icya kabiri kuba inzu y'umwuka wera icya gatatu kuba inzu y'ibinezeza abandi icya kane kuba inzu y'amasengesho icya gatanu kuba inzu yo kwizera icya gatandatu kuba inzu yo kwihangana ku buryo kwihangana kubarizwa muri wowe amasengesho akabarizwa muri wowe kwizera kukabarizwa muri wowe ariko ibindi bikuba uri inzu y'ibitekerezo bibi uri inzu y'ibyaha bikomeye uri inzu y'ishyari uri inzu y'ubwoba uri inzu y'ibiki byose ukaba inzu y'ibinezeza abandi abantu bakavuga ati kanaka tumaze kumenyana namwungukiye ibintu byinshi by'umugisha kandi ukaba inzu y'ubwenge karande sizina n'umwijima ukubamo mu gice cy'ibitaboneka hanyuma uwo mwuka wa Satani izo mbaraga zigatangira zikakuyobora zikagutegeka ikintu kizatuma unesha ni ibintu bine icya mbere ni ukumenya ibyo ugaburiye umutima wawe ntukajye uha umutima wawe ibyo ubonye byose kundi ibyo ubonye byose n'ibidafite umumaro n'ibitagize gute umutima ujye uwugaburira ibintu by'umumaro kundi ibintu bifatika by'umugisha by'umumaro bishobora kugufasha icya kabiri ibyo ugaburira ibitekerezo byawe ntukajye utinda utekereza ku bintu bidasobanutse fata umwanya utekereze ku Mana utekereze ku byo ugomba gukorera Imana utekereze yewe no gutunga abana bari kubitekereze mu ishusho n'iki nakora kugira ngo ibitekerezo bibe bimeze bityo ujye ubigaburira ibyiza icya gatatu ibyo ugaburira amatwi yawe ntukajye upfa gutegera ibyo ubonye byo cyane utegera amatwi ibintu byose wumvise ibiganiro byose none ubu ikoranabuhanga byarabyoroheje umuntu asigaye yumva ibyo biri hirya no ugiye wanderetse amatwi muri uyu mugi cyangwa se muri iki gihugu cyangwa se muri iyi si wumva ibintu udakwiye kumva byinshi cyane cyane abagore mubwira ikintu agashaka uburyo azajya apurika hanyuma icya kane ni ibyo ugaburira amaso yawe ntukajye utinza amaso yawe ku bintu bidafite umumaro ahubwo ujye usenga isengesho bw'Imana ngo uhejeshe amaso yanjye y'umutima kugira ngo menye ibyo niringizwa nawe menye n'ibyo uzaragabera ibyo ni byo ukeneye cyane umuti wa karande ni ukutibabarira mu ngeso mbi zose wigizeho
niwe ngo ko ngo mbikora n'abandi barabikora no habwo zizagushiraho umuti wa kabiri n'ukwigishwa kuba ufite uwo wigiraho ariko wa muntu utajenjeka tari bya bindi abantu bose basigaye bakunda umuntu babwira utugambo twiza no wa muntu utajenjeka akavuga ati no bisibyo wa muntu kugira amagambo kamera nkuri kukubita burye biragufasha bikagushyira mu murongo umuti wa gatatu na amasengesho atwikubumara bukurimo ya amasengesho kwitandukanya n'ikintu cyose buri amasengesho harubwa ajyaba nk'isabune kana genduka amazi gakaraba kiyambura kandi ukitwikiriza amaraso ya Yesu Kristo ndushaka kuryama tudasenze ngo amaraso ya Yesu Kristo adutwikire ugomba kujya usenga utyo kandi ngese njura no kuva mu rugo ntasenze isengesho masa adakwikumbona ntakamboni matwa adakwikunyumva ntakanyumva ibiganza bidoke kongora n'ibikankuri ayo masengesho ndayasenga byo ni ibintu ugomba kujya utekerezaho igihe cyose buriya gusenga ni ikintu gikomeye ntukajya ushyira impamvu yose mu buzima bwawe ituma udasenga bimuvuga ngo muri kimwe nzakora y'ibiri iminsi yagera ngo yabwo nagize abashyitsi benshi abantu baramvangiye ngo narwaye umutwe bira byose biza n'ibituma udasenga n'izambaraga kuko satani arabizi ko amasengesho ariyo ashobora gukura ibyo byose ugomba kujya usenga utisengesheje ukamenya ko gusenga bivugana n'umuntu wowe utavugana nawe gusenga bigera kure ahantu utagera gusenga bishobora kukubera umutaka bikagutwikira amasengesho za hantu Imana iba gusenga n'ubundi buzima gusenga n'ubutware buhambaye kuruta ubundi bwose uzibubaho amasengesho ni ikintu gihambaye cyane hanyuma ikintu cyakane kizagufasha kubohoka karande no kumenya ko ubuzima ni indirimbo ugomba kubaho uhobeye ubuzima karirimba ubuzima ariko ubuzima nyabuzima atari bya bindi bibonetse byose hari impamvu Imana yakuremye kugira ngo ubeho n'ukugira ngo wishime n'ukugira ngo ariko unezererwe ibinezeza Imana nanone ntunezererwe ibituma Imana ikurakarira Imana idufashe umugisha Imana yahaye abantu yishimira umugisha wa mbere ni agakiza umugisha wa kabiri ni urugo muzasome muzasanga umugore nushaka umugore ukabona ntazanye ibyishimo mu rugo rwawe uzamenye ko ntabwo urashaka hari ibintu bikomeye cyane urugo bibiri ivuga ko urugo ni ikintu cyiza cyane ku buryo bibiri ivuga ngo ni ijuru rito bisobanuye ngo niho hantu umuntu yakaba yagirira ibyishimo bishoboka ariko satani ariyiranja akaruhindura ukuzimu ku buryo uba mu rugo ukajya wumva wakwiyahura kandi no kugira ngo ushake nabi wapfa udashatse niyo mpamvu ugomba gusaba Imana cyane cyane ku basore ubwo nibo mvugana nabo n'abakobwa musaba Imana ibaha izindi mbaraga bibiri avuga ngo umuntu ubonye umugore mwiza ngabonye ikintu kiza umugore ubundi ntago umugore mwiza ntago Imana imwita umugore ntago imwita umuntu imwita ikintu kiza bisobanuye ngo ni uruganda ni ikintu kinini cyane abamo byinshi cyane byiza by'umugisha mu buryo budasanzwe hanyuma umugisha wa gatatu Imana yahaye abantu ikunda ni ukuzabana nayo mu ijuru Imana iduhana umugisha ndasoje ariko niba ushaka gutsinda karande ushaka kugira ngo winjire mu birere ugire ikintu wakira usingire iga gukora intambara ariko iyo ntambara ntuzayitsinda igihe cyose utiga kwera imbuto wera imbuto nzima kandi usobanukirwe ko uvuka atari heza uhange n'umutima wawe wose kwanga si ukwanga abo muvukana si ukwanga bakubye no ni ukwanga uwo mwuka ukomokayo ni ukwanga izo mbaraga ni ukuba muri ubwo buzima niyo mpamvu igihe cyose duhora dusengera igihugu cyacu tugasengera imiryango yacu duhora dusenga kugira ngo Imana idufashe hagire ikintu runaka ibi mubona abantu bahora basenya bagira gute hari amagambo abantu bagiye basenga bagendera mu kera ugiye gutangira urugo ugiye kuragura umeze nk'umuntu ugiye kuhira ya karande y'umuryango wanyu ugiye gutangira urugo utangiye gukora ibintu byo guhemuka n'ibindi bitandukanye satani akiranje umuntu ugiye gutegura ubukwe bw'amafaranga menshi azabukoresha akaba ari amadeni ubwo utangije fondasiyo y'ikintu kibi cyane niyo mpamvu abantu bagomba kujya bakora ikintu cyose babanje kuyoboza Imana inzira hanyuma ukitoza icyo bita kugendana n'Imana kugendana n'Imana nabyo bituma hari ahantu utazakandagira kuko ukandagiraho Imana ikwikirenge Imana ibaho umugisha ndasoje ngiye gufungura umurongo wa radiyo umucyo mu mpamagare ni cyo kwe mu ijambo ry'Imana ese wabashije gutsinda karande nta bintu kibona bigutsikamiye bikugoye nyamara wowe utazi ko ari karande harimo n'abatabyemera ngo ibi bintu bya pasteur bizaguhitana nibwo uzamenya ko bibaho 0781 76 24 0781 76 24
ujya bibaza impamvu ugira ni bibazo n'abantu bagufitiye umumaro ariko batagufitiye umumaro mu kabisho ti magara mane tugira ubuntu bwinshi cyane Oui, yes, Hashim. Witwa nduherera gana he? Chantal menereye Kanombe. Chantal umvise ijambo ry'Imana? Yego nacyongeye. Icyo kwiye mu ijambo ry'Imana Chantal? Ikintu nguye umuntu gusenga cyane n'isengesheje. Yego. Kandi hari igihe cy'ikinege nkavuga ngo nzasenga yibiri, igihe cyagera wa mugani ugasanga yahindabira inyikuyeho fashe umwe. Cyangwa ugasonza ukirira. Kajuna sengu unwa gakomav unwa na masi ngavuga ati reka unwa gakoma ndanwa mu gakoma cyangwa se ugasanga ndivuye mu byose senga yumwe kanari nateguye yebe uhera uyu munsi imana iguhe imbaraga kugira ngo uje ubasha gusenga sibyo amen kandi ikindi nkuyemo ni ukwegera imana ugasabana mu buryo bwo gusabana ikanyereka inzira ngo ireye kunyuramo yego Pastandaguko narakoze cyane Chantal. Aha abandi munyandikire kuri Facebook yange Twitter na Instagram, washa TikTok ndi twa Evangelist Savio rutabagisha. Hello? Yewi yesashimwe wagabanya radio witwa nduheragana he? Gerere ikayonza. Gabanya radio witwa nduheragana he? Witwa Berancira merere ikayonza. Berancira umva ijambo ry'Imana. Aryumvise. Niki ukuye mu ijambo ry'Imana? Yewe, nkuye mu bintu byinshi bisobanukiye ibintu bya karande, ntago burana rinzi n'ibintu byo kuvuga imisozi umuntu atuyeho ko nabyo biba birimo za karande, aho umuntu avuka akumva arahirata ukuntu. Nkuye mu ibintu byinshi menye karande icyo ari cyo. Karande ni ikintu gikomeye cyane, abantu benshi ntibajya babisobanukirwa. Ariko nukurikiza inama z'ibyo twize uyu munsi, bisha kugufasha gutambuka ahantu utajya gurenga. Urakoze cyane Berancira yesa gumugisha. Yego namwe ndakabakunda mutugeza ikiganiro cyiza. Urakoze cyane Shalom. Uzi gushakira mu nzu bashingiyemo umuntu. Uzi ko abantu batajya bamenya ibyo bintu. Yesa shimwe. Yesa imba. Witwa nde uherereye he? Eh? Witwa nde uherereye hagana he? Nitwa Nyampinga ku Gisozi. Nyampinga mu ijambo ry'Imana? Yego. Niki ukuye mu ijambo ry'Imana? Nkuye mu Rwanda, sobanukiye ziriya karande na n'inzu ko zitabaho zibamo nka mu bantu wenda batirikerera. Aha. Niko wajya guhitekereza nawe? Eee, na n'inzu ko biba ku bantu babikerekera, nyine nk'abantu baterekera ariko badaterekera nta karande zibaho. Karande ziragukurikira ko ntabwo zituruka ku baterekera gusa, ahubwo ni ukuvuga ngo ni uruhererekane rw'inkomoko yawe. Kandi muri iyo nkomoko murabizi ko abantu benshi cyane bo mu Rwanda kera babagabo baterekera baraguza n'ubibona cyabikora yesa guha umugisha Nyampinga yego nawe urakoze urakoze cyane nawe dawa nyandikira kuri Facebook yange Twitter na Instagram nka TikTok yitwa Evangelist Savio rutabagisha yesa yimbazwe witwa nduheragana he Benita merereye Rwamagana Benita uvuga ijambo ry'Imana yego naryumvise nange nakuyemo kujya nsenga cyane Yego, ujye ubishobora se? Nakunda kwiyiriza. Yego, ariko burya gusenga no gusengereje ingeso nziza. Ntabwo ari ugupfa gusenga gusaba. Bina abantu basenga ariko ukabona basengana ingeso mbi cyane. Yego. Eh, ugasengera hejuru y'imbuto nziza. Imana iguhe umugisha Benita. Yego, murakoze ndabakunda cyane. Aha, urakoze natwe turagukunda. Yesa shimu. Ayi kazi cyane. Witwa nduheragana he? Clementine ndamubyeyi. Clementine uvuga ijambo ry'Imana? Ni naryo ndi kuri. Niki ukuye mu ijambo ry'Imana? Ah, umugisha. Kuba twigishije nari gihe umugisha. Yego. None se pasta. Iyo umuntu avuze ati ndasenga amasengesho y'iminsi itatu. Yego. Ushaka kwatangira mu gihe byari bintu bingora. Ubu ngubu uyu munsi ni ku wa kane. Ubu uteganya gukora amasengesho ejo. Yego. Ntatangira saa sita z'ijoro. Yewe, uyu munsi ushobora gutangira saa sita z'ijoro ariko ntabwo ari ukuvuga ngo uzasoza saa sita z'ijoro. Ushobora gutangira uyu munsi ejo ugasenga, ejo bundi ukaba ushobora gusoza nka saa kumi n'imwe ntacyo bitwaye. Yego.
bari bumugisha rwose turakwanikira tugusobanuze byinshi byimbitse urakoze cyane Clementine Imana ikumugisha Amen nyandikira kuri Facebook yanjye Twitter na Instagram na TikTok nitwa Evangelist Xavier utabagisha Afeza azabu Afeza nasa Uwe baba sisi chiza Aga wanyaradio, itu kwa duwe lagana he? Yesa shime mushroom Yesa himbazwe Itu kwa liyo mwenye sumayari hindi ama kawe yesa chichochiro Yegi sumayari umijamburi jimana? E na aryo mbeshe cyane ndabashimiye mbere na mbere umwami Yesu aba umugisha kandi ashimwe cyane kugukunda bakoresha n'ukuri buri munsi buruko muje kwigisha mutuzanira ibishyashya bidasanzwe kandi bikatwungura Yesu aba umugisha Amen uyu munsi niki kwemwe ijambo ry'Imana Ismaël Ambo ngura ko byiti cyane sinzi ko nabasha kubihondora ariko umutima wanjye urabizi Icyo ari nimba utumva ndi kugenda mbibwamo bitewe n'ibyigisho byawe Yesu aguha umugisha ariko icyo nongeye kwibutswa nuko mu kubaho cyangwa mu bintu dutunze tuba dukwiye kuba maso tutabigize ibigirwamana bikadutandukanya n'Imana yego ikindi nungutse nongeye kwibutswa kwa ziriya karande hariho karande mbi hakabaho karande nziza ikindi kandi hakabaho n'abantu burya bibwiraga ko bakirijwe nyamara n'izo karande zikibakoresha hari utuntu batarahinduka bitewe na karande kubera kutabasha kwera za mbuto Yesu yavuze ngo mwere imbuto nziza z'abantu bihanye ikindi gikomeye numvise ko ushobora kwifashisha itangiriro ryawe kugira ngo ugere ku iherezo ryiza utegure iherezo ryiza ni byinshi rero umwami Yesu aguha umugisha mushumba turagukunda cyane kandi uzakomeze n'ukuri uzana abantu b'Imana kuri Yesu ikirenze azaguha ubugingo buhoraho nicyo mwifurije kandi na gurupe imbaraga z'amahitamo ndabifuriza ko batera ikirenge mu cya twese twatera ikirenge mu cya hamwe n'abagukurikiye bose tera ikirenge mu cya Yesu Yesu abaho umugisha mwinshi cyane urakoze cyane Ismaël yego murakoze aha Violette ndabona message yawe Epa Evode Hayati Nerissa Samuel Siboman mutuye Imana ari Serike harera Imana n'abandi mwese Yesu ashimwe Wi yesa shimwe witwa ndiheragana he Aha uza duhamagara ubutaha Jose Kamari mwiza ndabona message yanyu Gabanya radio witwa ndiheragana he Angelico ngiye rijwe wumvise ijambo ry'Imana Radio mpise Ukwiki mu ijambo ry'Imana wagabanya radio ijambo ry'Imana ryamfashije uyu munsi ndashima n'Imana kuko ari bwo mufatishije yego ngiye kumva ko tugomba gusenga tutisengesheje kugira ngo nyagasane abane natwe mu byo tumusaba byose yego ngiye kubona ko umuntu arwana n'ibintu byinshi kuko mu buzima bwanjye ndurubyiruko yego ariko mfite ikibazo cyo kuba mbona ishuti ariko zikagenda tudatandukanye icyo nta kintu dupfuye nta n'ingeso mbi ntaki yego turagusengera turagusengera kugira ngo witeke imana atunganye ibyawe kandi wizere ndaza kuko atoraho umugisha mukanya kuri murakoze turabakunda cyane imana ishimwe ndabafatishije murambe umugara cyane ariko nsimbafatishe ariko nshimye imana n'uwiteka imana na yezu uyu munsi rero turabakunda kuko bakura inama nyinshi cyane ukwizera kwanjye mfite mpagaze mu bungubu na kompiyuta na radiyo yanjye urakoze cyane Yesu aguha umugisha yego nawe tusangire aha twitabe umuntu wa nyuma dusoze halo Yesu ashimwe halo Yesu ashimwe Halo. Yesa shimwe. Witwa ndiheragana he? Yesa shimwe. Yesa himbazwe witwa ndiheragana he mwene data? Nitwa Godance mere nyinya. Godance ubijambo ry'Imana. Nungi ijambo ry'Imana ariko narifatiyemo hagati ntabwo namenya aho mwasomye muradusubiriramo. Nago dusubiramo aho uraza kuryumva kuri YouTube. Turaza kurishyira kuri YouTube uraza kurisubiramo ryose. Murasubiriramo neza ariko numvise ko nkwiye gusenga rwose utarambirwa tukayoboza Imana inzira kuko niyo imenya uko ituyobora twebwe ubwacu ntabwo twamenya iyo tujya tukagira n'inshuti tugomba kubana nazo Imana ibahereze umugisha turabakunda urakoze cyane Yesu aguha umugisha aha reka dusoze Imana iduhana umugisha na bene data bose
baduhamagaye batwifuriza ibyiza badusengera Imana ibaho umugisha n'abandi babifushe guhamagara bajye banyereke ati njye umpora iki kutanyitaba abahamagara abantu benshi cyane ibihumbi byinshi ntago wayo bidakunda ariko Imana ishimwe mu by'ukuri Imana igushoboze gutsinda karande ariko bihere mu mbuto nzima wera wera imbuto nzima z'umugisha z'abantu bakijijwe imbuto zikwiriye abantu bihaninye ukizwe nyine bigaragare kandi mujye mwiga gukabya ukizwa neza we kujya ukizwa gahoro bya bindi abantu bakizwa mu rokore special no ugomba gukizwa hindu ku umuntu ushimwa n'Imana kuko abantu bifuza cyane gushimwa n'abantu hanyuma bakifuza no gushimwa n'Imana ariko bidakunda ntugatinde wemeza abantu kuko iyo wemeje Imana byo irakwemereka kwemeza abantu ariko abantu ntago bakwemeza Imana Imana ibaho umugisha rero reka dusoze dusengera abantu bose umuntu wasubiye inyuma n'umuntu utarakira Yesu umwami n'umukiza w'ubugingo bwe asubire amagambo ngiye kuvuga tukatuza agakiza vuga ngo mwami Yesu numvise ijambo ryawe none ndatsinzwe nifuza kugukurikira hakuberaho kura izina ryanjye mu gitabo cyo kurimbuka uryandike mu gitabo cy'ubugingo umpe imbaraga zo gutsinda icyaha n'igisa nacyo amen reka dusengere umuntu wese fukamara ikivuzo cyawe umuntu utabyara afate kunda ye urwaye afata harwaye hanyuma ikibazo cyose ufite gipfukamane niba uri ahantu bikoroheye niba uri mu nzira wizere ntacyo reka dusenge mana turagushimiye kuduhaye ijambo ryawe ijambo ryatubwiye ngo birimwe nonaha ngo si ibya kera ntiwigeze no kubyumva ntiwabimenye ahubwo ni ibintu biremwe nonaha ariko wavuze ngo nta mahoro y'umunyabyaha bishatse gusobanura ko ibyiza byose duteganyiriza nibyo abantu bakubaha nibyo abantu bakwizera nibyo abantu uhora wiringiza ibyiringiro bizima bifite ubugingo niyo mpamvu senze kugira ngo abantu batarakizwa baha imbaraga abananiwe mu rugendo bongeremo imbaraga niko ijambo rivuga ngo niwe uhinege utibashije ukamwongeramo imbaraga ndasenze kugira ngo ugire neza umuntu wese kandi utabyara umuha umwana muri iyi nda twabonye amashimwe y'abantu benshi wagiye ugirira neza tubasengiye hano reka tuzumve n'uyu nguyu yashima turasenze kandi kugira ngo uyu nguyu urwaye iyi ndwara itsindwe n'amaraso ya Yesu Kristo itsindwe n'umusaraba wa Yesu Kristo itsindwe n'izina rya Yesu Kristo ikubitwe hasi mu izina rya Yesu Kristo reka icyifuzo cyose umuntu afite ashyize imbere yawe ugisubize kandi byukora byose ubikore kwesha icyubahiro uhu umugisha igihugu cyacu cy'u Rwanda n'abayobozi bakiyobora uhu umugisha itorero usuka ububyutse usuka imbaraga mu itorero abantu bagukunde abantu bave mu byaha abantu bave muri karande abantu bishimire kugendana n'Imana kandi niko senze ninginga kugira ngo uhu umugisha radio umucyo n'abakozi bayo kugira ngo abantu bose bigisha hano ujye ubashoboza kugira ngo imitima benshi ihembuke ikire urakoze kuduhana umugisha nabera bose ibyo usenye nakagira umuntu byubaka nibyo wubatse nakagira umuntu bisenya mu izina rya Yesu amen.